ese nkababaza ingo z'iki gihe zisenywa n'iki? Muba mufite televiziyo, muba mufite inka zikamwa, mufite amata. Iyo hari umufuka w'umuceri hakaba umufuka w'isukari, n'iki mupfa kugira ngo umuntu afate icyumba cye undi afate icyumba cye? Niba twebwe twarabaye mu buzima dushobora kumvikana ngo uyu munsi turaburara mwihangane bikemera, ejo turabwirirwa mwihangane bikemera. Ngira ngo nigeze kuganiriza ukuntu nigeze gutunda abana bagiye kwicwa n'inzara ngo bapfire mu cyumba kimwe, abantu batazaza gushyingura basange abana bamwanyanyagije aho nanyanyagije, ndabaterura mbegereza papa wabo yararwaye aravuga ati mwihangane mupfe neza, bati nta rubanza mumfite hote. Ntarwo rwose mama, murabizi ko nagira imbavu zibashira inshuro, bati murabizi ko papa wanyu wabaheraga ari uku nguku aryamye, sinjya ngira impano yo guhamagara abantu mbabwira ngo bana barapfuye, oya mureke dupfe kigabo tubyumvikanaho. None niyihe mpamvu mwe mudashobora kumvikana ku bintu mufite? Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, ntangira mbasuhuza babwira ngo amahoro n'imigisha bibane namwe ho muri hose. Nkuko mubizi rero Iyobokamana TV isezerano kuri nge abari deno. Bwashize nabasezeranyije ko amakuru nagiye mbaha y'ibice, munyizere ko nge nzabaha amakuru yuzuye, nzabakurikirana inkuru zigiye zikurikiye. Uyu munsi nasubiye i Rwamagana, hano niho turi aho bita Intunga. Urabibona ku cyapa kiri hari inyuma, turi Intunga. Hari abantu twafashe ubutumwa bw'Intunga, muravuga ngo ntago munyuzwe mushaka ibindi bice. Uyu munsi nagarutse kugira ngo mbakorere bya bindi mushaka, kugira ngo mukomeze mugubwe neza hamwe n'Iyobokamana TV. Nibyo naje muri uyu munsi, naje Intunga, hari ibyo naje kubakurikiranira, naje kubarebera amakuru meza kandi agiye kubafasha. Icyo nagusaba nuko ntujye kure. Nge ndi Sam Gakire, iyi ni Iyobokamana TV na Gibson ndamubona kuri kamera. Twari tumaze kubibabwira ko twuri i Rwamagana Intunga, twaje gusura bamwe mu bantu twari twakoresheje ubwashize, twaje duganira ibintu byinshi kandi byagiye bibafasha. Uyu munsi hari umuntu mwamenye nka Mama Kazungu. Hano turi mu rugo iwe, twagiye kumusura turebe Mama Kazungu. Abantu benshi mwakunze ubuhamya bwe, muramubona ko turi mu rugo iwe. Aha niho turi. Muraho neza Mama Kazungu? Muraho neza. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Nanjye ndabashuje mu izina rya Yesu kandi ndabakiriye hano mu rugo rwacu. Imana ibaramugisha. Tugusanze uri gukubura. Uyu munsi ni kwa gatatu. Cyo tagiye gusenga. Impamvu nagiye gusenga nuko abana bose bagiye, numvaga nshaka kubanza gutegura iby'isasita kugira ngo abana baza kurya basubira ku ishuri bagira ikintu bafatanye mbone kugenda. Ikindi nanga tugira ikibazo cy'amazi cyane, tuba twahuye n'ingorane z'amazi tukayabona bitugoye, ariko uwo musanze nari ngiye gufunga ngo ngende. Ujye kuvoma kandi ku rusengero. Ujye kuvoma. Bwashize watubwiye ko ugira ikibazo cyo gutwara abana, rero bagiye bagomba kujya bagufasha. Baramfasha, abana baramfasha. Niyo bagiye ku ishuri umusaza aremera akajyayo. Tuba dufitanye gahunda ko agomba gushaka amazi, nanjye nkashaka inkwi, abana bakiga nyine nta kintu kibagoye. Mwana wacu iyo yiga igitondo nta kintu tumusaba, kiretse yavuye ku ishuri kigoroba nibwo bajya kuvoma bagashaka ibishoboka, ariko ibindi bishoboka natwe twabikoze. None se hano twagusanze wenyine, muhaba muri bangahe? Twebwe turi abantu 8. Dufite abana 6, nanjye mama wabo na papa wabo. Abandi bantu rero bari hehe ko nta numwe tubona? Umusaza naribwiye ko umusishize yari yararwaye cyane, ariko yaroriho yari yagiye gushaka akazi, nubwo amaze kumbwira yuko katabonetse ubungu baje, ariko nuko nko byagenze. Hanyuma rero abandi bana uretse uwo bagiye gusenga, abandi bose bari ku ishuri. N'undi umwe mukuru utahaba wabaye mukuru nyine wagiye kwishakira imibereho, mukuru muri bo. Ubwo ninde? Ni Kazungu? Kazungu ni wa 4, undi bamwita papi, na mushiki we bako kabyiniro ke ni yupi nyine we twita kayupi. Hanyuma abakurikiyeho nibo ba Samu, ba Kazungu, ba Bowazi na ba Emerine nabo ngabo. Umwe yigana yini azane mugoroba, undi ari muri interinari narebabwiye Gahengeri kuri Apega, undi ari muri Seri Karubamba. Ubwo no kuvuga ngo iyo ari mu gifungo ni gushobora kuza ugasanga twese turi hano, ariko yari ibihe byo kwiga mbameze nk'umuntu udafite abana, ariko nta kibazo biba bintwaye kuko hari igihe nyine tuba duhari twese kandi nkabona byose ari byiza. Hano ufite isuku bigaragara cyane ku muntu wese uhageze, bigaragare ko ukunda isuku cyane. Ndayikunda ariko yarananiye. Ndayikunda yarananiye, ukurikije ahantu dutuye.
bishobora kubona ko wenda hari isuku ariko hari umuntu wabona ntayo, kubera ko ibibazo nagiye mbabwira byatubujije kugera ku iterambere rifatika rigaragara. Urabona handi baragose n'ibipangu ariko ngerageza uko nshoboye kugira ngo winjiye atagira ikintu nshinja, wenda nshinja ubukene ariko atanshinjije ibibazo byanjye bya nyirabayazana. Nubwo nababwiye ko nkunda kugira ikibazo ariko nkunda no kugerageza kugira ngo no mu rugo ntabonekaho umugayo, kuko na Bibiliya bitwemerera ko niba nk'ubugendo umuririmbyi hari igihe cyose mba niteguye isaha n'isaha ko abantu bashobora kuza kunsura. Ntuye ku muhanda, imodoka ziraparika, kwasiteri, abazungu bakaza gusaba ubwiherero, mbese ntuye ahantu hagendwa cyane, ubishaka n'utabishaka. Bituma rero nanjye numva nahora niteguye iyo mbishoboye. Yari igihe cy'akazuba, yari igihe cy'imvura bikunda kungora. Hano bahita ngo iki ku muntu utahazi neza, tumurangire tumubwira hariho. Ahangaha ntuye ni mu mudugudu wa Kadasumbwa, akagari Kantunga, umurenge wa Mwurire, Rwamagana nyine. Ahangaha ni muri Kadasumbwa, rero niho ntangiriro ya Kadasumbwa. Ahandi tuhita mu byapa hano byinshi ku muhanda ugira ubona, ahandi ni kwa Gasipari kuyu mugabo uri hano hirya, hazwi cyane ku izina ryo kwa Gasipari. Isi nk'abantu ba hano wenda badakora ubucuruzi baba bakora iki? Abantu ba hano wenda urebye nk'umubare nyamwinshi ubutunzwe n'iki? Hano mu rugo muri izi karitsiye inanga haba akazi kenshi, haba ibirombe by'amabuye hariya, abantu benshi bibera mu mabuye y'agaciro bagifite imbaraga. Abandi twegereye isoko baragerageza bagacuruza buri kintu cyose gishoboka. Nanjye ikintu cyabinanije ni kubera kurwara umusonga, igihe cyose hari umuyaga umushye ngira ibibazo bikomeye cyane, ugasanga nayo nacuruje nanjye ndaracuruzaga, ndetse gucuruza 2005 ntwite inda y'umwana wa 6 bitiramo na zabukuru nyine, bisa nkaho gucuruza binaniye. Iyo ngenda rero nterura ibiro 5, 3, 4 bukacya njya kwivuza, ugasanga rero nakoreye nyivurishije kenshi. Natangiye kugira agahenge ariko ngiye kugenda ngabanya imirimo kandi ndabishimira Imana ko nabo turi kumwe nta kibazo bibatwaye. Cyokora ibyo nshoboye ndabikora kugira ngo nabo be kuvunika cyane cyangwa se batabangama. Hari imirimo ubundi abana bemererwa gukora, kuba babasha kujya gushaka ayo mazi, bakabasha kujya gukora ibindi bintu. Nanjye nemera kubafasha imirimo nk'iyi isuku yo mu rugo, kubatekera, ariko nabo iyo bahari nanjye ntabwo nirirwa mvunika. Nabo barabizi kandi baribwiriza. Buri wese abazi yuko niba nta mazi agomba kubyuka akajya kuvoma iyo bahari, agomba kubyuka cyane gusenya byo ntabwo babishobora, kubera ko dutuyanye n'ahantu ishyamba rya leta bashobora kubasangamo, ugasanga barashinjije ibiti cyangwa iki, cyo gituma umurimo wo gusenya nawo bakuyeho, babwira ngo nzabyikora. Ubundi Imana yabadushoboje nyine n'amakara tuba tuyafite n'iki byose. Ariko imirimo iri n'ahangaha imyinshi ni amabuye y'agaciro, no gucuruza hano mu isoko, cyangwa se abaturage bagature nyine bakanahinga bafite n'isambu. Mama Kazungu, reka twiganirire kuri wowe nko kuva mu gitondo, gahunda yawe y'umunsi ibimeze ite? Wenda tubwire atari gihinduka bitewe n'icyo byutse mu gitondo n'icyo ukora bigera nimugoroba nyine bimeze bite? Iyo byutse mu gitondo nkora isuku, iyo nta rugendo mfite, nta bukwe, nta gahunda iri ku rusengero, ariko gahunda nyinshi ziba ziri ku rusengero nyinshi, amarepetisiyo. Nababwiye ko ndi umuririmbyi na vice presidente wa korali, ndimo mu minsi ishize nari perezida wayo, ariko ngira amahirwe hazamo abantu b'abagabo, ubundi vice presidente w'iyo korali. Iyo hatari gahunda rero z'urusengero, gahunda z'urugo, imirimo nshobora ni uko gukora isuku no gutegura saa sita nyine. Iyo ni imirimo ifata umwanya munini, byambwira abantu ko umuntu utarayikoza adakwiye kuyikoresha. Ushobora kugeza nk'izi saho kasanga wenda nta kazi kagaragaye uramutse umpemba, ariko mbona imirimo nkuru umpembye utabona ikintu y'impembera. Rero ndabyuka nkakora isuku, nkakubura nyine, nkoza ibyombo, nkategura saa sita, ifunguro rya saa sita, nkakaraba, nkaruhuka. Ubwo nyine abana bakaza kurya saa sita, ntabwo byoroshye kugira ngo umwana buri munsi asange wahishije abamuhaye isaha imwe gusa yo kumugaruka no kugenda no kurya no kunywa, ni intambara itoroshye. Nubwo buzima rero njye mbamo nkurikirana abana ku ishuri, mu nama z'abana. Urumva nababwiye ko biga ku bigo bitandukanye, ahantu hose iyo hatari inama ahangaha haba hari inama aho birukaniye amafaranga, nkajya kwisobanura. Nako kazi nkora numva kagoye, ariko ku buryo gashyize mu bikorwa wabona katavunanye cyane, ariko nkanjye ugakora mbona kavunanye kwirirwa gutyo. Niba saa sita nduhutse, saa 7, saa 8, ubwo saa 9 nkongera gutegura gahunda n'ubundi y'ikigoroba
murakoze, ndumva ariyo mirimo jyewe ngira. Ese kuri wowe udufata umwanya wo gusenga, amasengesho yo kwiyiriza ari uko byagenze uti, ni ryari uvuga ati reka mpange uyu munsi uyu n'uyu nziyirize? Jyewe kubera ko ngira ibintu ahubwo bimpangisha hafi buri munsi, mpanga ku giti cyanjye. Iyo hari nk'ibihe byo gufungura kw'abanyeshuri, mbona minerivare bingoye ku buryo bwo nshatse nasenga buri munsi. Nkabona ubuzima bwose nababwiye bw'abana bangana gutyo, navuga ngo aha ngaha mureba niyo sambu, niyo nka, niryo tungo, nta handi hantu dufite ikindi kintu hanze y'aha ngaha. Urumva rero kugira ngo abana babeho bangana gutyo, na papa wabo wenda arware no kubavuza na za mituweli n'iki byose, ngomba gusenga buri munsi, ubundi hafi ya buri munsi. Kuko ku wa mbere tuba dufite gahunda turimo, hari groupe mbamo igemurira abarwayi Rwamagana ku bitaro. Ku wa mbere tuba turi hano mu isoko turimo gushaka ibiryo byo kuzashyira abarwayi ku wa kabiri. Ku wa kabiri uretse ndaye kubura amatike, ngomba kuba ni Rwamagana guteka, kandi duteka turi mu masengesho kugira ngo dufashe abarwayi bari kwa muganga. Iyi groupe yitwa Tropo, bakunda kwambara amatisheti y'ubururu, ushobora kubabona kuko uje ku wa mbere wababona bakeya cyane bavuye Rwamagana, bagafatanya natwe turi nangaha, twifatanya n'abantu badufasha bakaduha, ntago tugura, ahubwo hari abantu bamaze kubimenyera. Yabona wambaye ku t-shirt akaguhereza ibirayi, ibijumba, ibishyimbo, icyo waduhaye cyose turakira, isukari, igikoma, tukabikusanya abana b'Rwamagana bakabitwara. Ubu gakera tujya Rwamagana guteka. Ku wa gatatu byo ni lazima, hano haba hari icyumba tugomba gusenga guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Ndaje ngiye buriya Musanze nari ngiye kubura hano nkahita ngenda, ariko nuko nari nyitegura n'ifunguro rya saa sita ry'umwana uza kwiga asubirayo. Aho rero kwipangira gusenga byo ntago bintera ubwoba, nanjye nipangira bitewe n'igihe ndimo n'igihe ngezemo, kubera ko ubundi ngewe yanjye bwite, ubundi banumva nshaka kuyakora ku wa gatanu. Ku wa gatanu rero hari igihe n'ubundi korari nayo iba yapanze. Ngiye rero numva hafi ya buri munsi niyo nta kwipangira hari binegeka gusenga, ariko kwipangira nabyo ni ngombwa. Ariko iyo nipangiye mfatanya n'umuryango wanjye. Mama Kazungu, ubuzima buramutse buhindutse bukaba bwiza, ibintu byose usengera bigakemuka, wakongera kujya gusenga? Nibwo nasenga cyane. Asengera iki? Nibwo nasenga cyane, cyambere naba mfite ishimwe, kuko Imana nahigiye umuhigo ko ningereje neza. Iminsi nafashe nyisenga nzayifata ngishima, kandi Bibiliya iravuga ngo nuhiga umuhigo ntuwuhigure, birutwa no kutawuhiga. Kuko n'ubu ngubu ntago nsengeshwa n'ibibazo gusa, niyo mfite amashimwe nabwo ndasenga. Ikindi nshobora gusengera abandi bagenzi banjye bakiri mu kibazo, gasengera igihugu, gasengera itorero. Nabaga muri groupe ifundo ry'amahoro, hari ibintu nagiye mbamo nkajyana bicogozwa n'ubuzima. Usengera n'abandi atari no kuvuga ngo wenda uri hano uravuze ku giti cyanjye. Mba numva igihe cyose muranumva mfite umutwaro w'imfubyi, muranumva mfite umutwaro w'abapfakazi, muranumva cyane abantu bashonje, nubwo bari imiryango migari. Hari ahantu haba hatari ubupfubyi, hatari n'ubupfakazi, ariko hari inzara. Iyo hari inzara rero ntago abantu bamenye yuko atari imfubyi, uba wumva no kutaba imfubyi ntacyo bibamariye, no kutaba abapfakazi nta kintu bibamariye, kubera iki n'ubundi baba bari mu rupfu. Aho rero ntago ni ubuzima buhindutse nshobora kudamarara, nakomeza nkasengera n'ibindi, kandi nkanasengera ko bukomeza. Nkuko buhindutse buba bwiza, ushobora no guhinduka buba bubi. Uramutse wiraye rero ngo nuko bwahindutse, bishobora kongera bigahinduka, kuko Bibiliya iravuga ngo ubutunzi bujya bwitera amababa bukaguruka. Ubwo rero nshobora gusenga kugira ngo butaguruka, nshobora gusengera abana banjye bamaze kugera mu gihe bubaka. Ubu nangiye gusengera abakwe, nsengera bakazana. Ibyo gusengesha birahari mpaka umuntu apfuye, kandi Yesu yaravuze ngo musenge iteka kugeza igihe nzagarukira. Ngomba gusenga kugeza Yesu aje, cyangwa kugeza igihe azagarukira, kuko nta bindangaza. Abana bato bagushwa n'ubusambanyi, sinyira umwana ujya mwirari, sinywa inzoga ngo ndajya mu kabari. Numva nta kintu na kimwe cyansubiza inyuma rero gihari. Aho tugeze aha umugabo nta kintu bisurushye, kandi naho yarunkubita nakwihangana. Nta mpamvu rero yo kuvuga ngo ubuzima buhindutse. Ariko se ari iyo nkunze gukora umurimo w'ivugabutumwa, cyane nk'imbere y'ababyeyi, nkunda kuganira n'ababyeyi. Ese nkababaza ingo z'iki gihe zisenywa n'iki? Muba mufite televiziyo, muba mufite inka zikamwa, mufite amata. Iyo hari umufuka w'umuceri hakaba umufuka w'isukari, n'iki mupfa?
kugira ngo umuntu afate icyumba cye undi afate icyumba cye. Niba twebwe twarabaye mu buzima dushobora kumvikana ngo uyu munsi turaburara mwihangane bikemera, ejo turabwirirwa mwihangane bikemera. Ngira ngo nigeze kuganiriza ukuntu nigeze gutunda abana bagiye kwicwa n'inzara ngo bapfire mu cyumba kimwe, abantu batazaza gushyingura basange abana bamwanyanyagije aho ndanyanyagije, ndabaterura mbegereza papa wabo yararwaye aravuga ati mwihangane mupfe neza, bati nta rubanza mumfite hote. Ntarwo rwose mama, murabizi ko nagira imbavu zibashira inshuro, bati murabizi ko papa wanyu wabaheraga ari uku nguku aryamye, sinjya ngira impano yo guhamagara abantu mbabwira ngo bana barapfuye, oya mureke dupfe kigabo tubyumvikanaho. None niyihe mpamvu mwe mudashobora kumvikana ku bintu mufite amafaranga muyakoresha ukuntu bikwiriye, kandi ugasanga koko bifashije abantu, usanga abantu bisubiranyemo bakavuga ati se wamugani koko dupfike. Abantu bataburaye bapfike, n'ubu ngo abantu banyumva ndimo ndibaza abantu bataburaye bapfike, batabwiriwe bambaye, nibaza ingo z'iki gihe zisenywa n'iki ko iterambere ryaje. Nkavuga nti rero ubu iterambere rije, kandi si ukuvuga yuko duhora mu buzima bugoye, hari n'igihe Imana itugirira neza twagiye nyine tuba mu buzima bugoye, ukabona wenda n'ubuzima rusange. Ikintu cyagoranye cyane ni indwara zagiye ziboneka muri uru rugo kandi zikomeye, tujya turwara malariya, ni impanuka, usanga umwana nk'ubwo umuhungu wanjye ntamenye afite, moto yamukuye amenyo hariya, mujyanirwa magana isataza musize ataza amazina y'abana, umwana afatwa n'indwara ireberana, mujyane Gahini nsize umugabo ataza amazina y'abana, abantu bamamagara bati Gahini bagemura gute, yanga ati mugemure mu rugo ko naho nasize y'abarwayi, ni Gahini nzirwariza. Gahini rero naho mpamara igihe mbaho cyo kora, kubera ko famiye umukecuru wanjye iri hirya yaho, nko kuva hano Gahini n'ubundi bari igihe nyine bazaga kumfasha kaza kunsura, ubundi Imana ikabana nanjye, kubera ko ubundi gihe niyo ntasenga, ubundi Bibiliya iravuga ngo ibyo kurya n'ibyinda, inda nayo ni ibyo kurya, nyamara Imana izabitsemba byombi. Niyo ntasenga rero ngewe nshobora kunywa igikombe cy'igikoma nkageza nimugoroba numva nta kibazo mfite, numva nkomeye. Nakubwiye ko nabaye mu buzima bugoye ndi umwana, numva rero ubu ngubu nta kintu cyankanga cyane, ushatse no kumpima byakugora byakugora rwose, byakugora kuko ubuzima ndabumenyereye cyane, kandi numva nta kintu bintwara. Rero burya gutinya gusenga ni gukunda kurya cyane, nigucumuzwa n'indi ugasanga nsenga ntapfa. Ubu niyo wampangira y'ibiri, niyo wampangira y'itatu, ntabwo banjyangira byo gusenga, kandi hajya havamo umusaruro ukomeye cyane. Njya nibuka rimwe nagiye mu isoko mfite amafaranga 2,000 imbere n'inyuma, numva nta hantu uzakura yandi. Mfite uwo musaza ngomba kumujyana i Kanombe, hashika Rwamagana, ukuntu umuntu arwaye bamujarajaza cyane. Mfite umwana uri ku ishuri ntifuza ko amenya ko ise yarwaye, nkajya mfi Kanombe, agera hari angaza kureba uko umusaza ameze, nkahita mfata moto agiye ku ishuri kureba uko umwana ameze, nagira amahirwe ndasanga atarabimenya, nkagaruka. Ubwo rero nagaruka nkajya kwitaba ahandi ni fomu, ndetse bintu bigoye cyane ubuzima bwo, ariko byose nkumva ndashaka kubyitwaramo neza, kandi nkakomeza no kurusengera imirimo ntipfe. Nkumva ahubwo nibwo nshaka gusenga cyane cyane, ko n'Imana yakundaga gutuma abantu bambwire nihangane, ubundi hakaba ngira amahirwe nanjye kanyibwirira mu nzozi gutyo. Yeretse kumbwira ngo ningende mbwira abantu ko Yesu aje kandi azanye ingororano, aje guhemba. Ntishidikanyaho numva ijwi rirambwiye ngo kandi ndakwambitse. Ndabyuka hano mu rugo ndazenguruka, umwana wanjye muto yarahari, ndavuga Emerinde we tuni Imana imbwire ni twiza, no umfashe, afite 12 niwe mutoya, umfashe Imana ibintu imbwiye niramuka ibikoze tuzayihereza icyubahiro. Nkatinya kumubwira ibyo ari byo ko ntazi igihe bizasohorera, ngo bitazanga gusohora akavuga ko Imana ibeshya. None ntinya no kubiceceka ngo bitazasohora ntabivuze, ngiye nkunda kubona ibintu ngabivuga. Nibiramuka bisohoye uzamfashe duhereze Yesu icyubahiro. Ndabyibuka ari kuwa mbere mu gitondo, nkasa ahantu kuwa kabiri ngarukana inkweto nshyashya, ku wundi wa mbere mbona twicaye hano turi niyo groupe igemurira abarwayi. Kuwa mbere bagiye barangije gusarura, iyo babonetse baraza hano tugasenga muri saro, hari umukeka wabo. Iyo turimo gusenga rero ubwo nyicaye ndimo gutekereza perezida wacu kuntu byangendekeye, ntuzi yuko ejo bundi Imana yambwiye ngo mvuge gutya na gutya, ariko mba ngira ngo nabo babyumvire ko Yesu aje. Noneho rero kanambwira ngira nyambitse, nibuka cyangwa mbona inkweto nshyashya ni dore ngizi, mbese numva ndashaka kuvuga ko Imana igira neza. Ngiye kubona mbona umudamu utuye hano hepfo y'isoko araza ati Uwiteka ati mbona azanye igitenge cy'ibipande 3 gishaje. Ngiye biganirira perezida w'iyo groupe ya Trobo,
araza ati mva ati akira muvandi ye nahise nguruka ntanejejwe n'igitenge mbonye, nejejwe nuko ibyo Imana ivuze bisohoye. Yego nacyo cyari kinejeje, ariko nkunda kunezezwa nuko Imana yacu ivuga kandi igasohoza. Haleluya, haleluya. N'umuntu uri kunyumva menye ko Imana yacu isezeranya kandi igasohoza. Ako kanya nta cyumweru giciyemo ibipande 3 by'ibihumbi 9. Ndabishimira Imana rero. Aho rero numvise nshaka kwegera Imana cyane. Ngiye Imana ingiriye neza, numva nshaka kuyegera kurushaho, kuko niba Imana itugiriye neza ntago twari dukwiye kuyihunga. Hari ahantu twari turimo gusenga, imanukira mu muntu iravuga ngo mbasubize, twese tuti yego, ngo abana ashubije mbere bari he, twumva dusubiye mu mubiri nyine. Ndabasubiza nimugaruke. Aba bantu Imana isubiza bakagenda ntibagaruke, nibo batuma Imana itagira gute, idakora, ikaduheza ahantu nk'ahangaha. Suko ibitakoze, suko njya mbwira abantu ko ibyo itaduhaye ariko yabonye byatwica, ariko ibyo yaduhaye ni ibyo ibona ko dushobora kuyishimiramo. Rero njyana nayibwira ko niramuka ibonye ko ishobora kumpindurira ubuzima nkayireka, izabyihorere, ariko ngo umye nyishime. Hari umukecuru hariya hepfo ngo bayisabye uburingiti, yajyaga araganira nayo, yari yorose arasinzira, yicura mu gitondo atongeye kuvugana nayo, arabuzinga. Umuntu wari wamuzana ati kira ibyawe. Najyaga ndara nivuganira n'Imana, none ikiringiti cyambujije kuvugana n'Imana, twara uburingiti kabanira na Kristo. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, murabizi twababwiye ko tugomba uyu munsi turi kuri tele, noneho nta bya bintu byo kujya dusanga abantu mu nsengero. Ubu turajya tubareba mu ngo, tubaganirize, tumenye byinshi. Aha turi kwa Mama Kazungu, ariko ari n'andi mazina yawe yabibutse. Nitwaga Tasiana. Ndabishimira Imana ko uyu mwaka wa 2019 ari umwaka wanjye wa 53, ariko kubwo kuvuka kubw'umwuka kwa Kristo, cyangwa se kwinjira mu mazi magari, cyangwa se kwakira agakiza, abantu bivuga bitandukanye, cyangwa se gukizwa uko umuntu abyumva, no mwaka wanjye wa 31. Shimira Imana rero ko kuva nakire Yesu kugeza n'uyu munsi numva nkinejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Ntabwo nigeze numva nshatse gusubira inyuma, nubwo intambara zabaye nyinshi, nubwo imiyaga yabaye myinshi, narabyaye, kubyara biranezeza, ndashaka gushaka biranezeza, nta kigeze kindutera rero umwami wanjye Yesu Kristo. Wow, mwabyumvishe, afite n'uburambe mu gakiza, kuko imyaka 31 ni imyaka myinshi cyane, ntabwo biba byoroshye. Rero dusoza, hari abantu bagiye bakunda ubuhamya bwawe, niyo mpamvu tugarutse. Baravuze ati mudukurikiranire ba bantu, tumenye n'ibindi byinshi kuri bo. Noneho tunageze mu rugo barahabonye, hari abantu bagiye ubuhamya bwawe bwagiye bwubaka ku mitima, bakavuga ati ni byiza cyane Mama Kazungu, rwose ubuhamya bwawe buratwubatse. Hari abantu batandukanye bakurikira Iyobokamana, badukurikira. Hari abari mu bihugu bigiye bitandukanye byose by'isi. Hari igihe umuntu aba yicaye afite nk'ikigeragezo kimaranye igihe, ashaka gucika intege. Hari abafite uburwayi, hari abafite ubukene, hari abafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ubutumwa bwawe kuri abo bantu bose? Ubutumwa kuri abo bantu bose nagira ngo mbabwire bihangane. Ubundi burya ibintu byose twigisha je nabonye bihuriza ku kwihanganisha abantu. Ni nayo mpamvu ntakunda umuntu usanga umuntu urwaye kamubwira ngo uzapfa. Igihe cyose umuntu arwaye bamubwira ati ihangane, hari igihe Imana yagukiza, kandi nunataha utaye neza. Hari igihe umuntu azabwira tuzapfa, ko nanjye munegeze kubimbwira nuko ndakunda guhabuka. Mubwiye kuntu njya numva amagufa yanjye hayindamo umushyitsi, kajya numva ahantu hose hari gufa, arambwira tuzapfa, kuko na runaka nuko nko yapfuye ameze. Kandi koko uwo muntu avuga numva ndamuzi, numva yarapfuye koko, wese umuntu ubwiye ko nzapfa. Najyaga ngenda gutya nyine amaguru akizinga. Hari igihe najyaga nirirwe nicaye hano aho bansize, akaba ariho baza ko hankura. Ariko nagira ngo mbabwire ko Imana yankuye aho hantu, nagira ngo mbabwire bihangane. Byari igihe rwose narwaje abana, n'ukuri pe, babiri abo bato yabigeze gupfira umunsi umwe, n'abahanuzi baje babimbwiye ko bari gupfira umunsi umwe. Barambwira bati nusenga amasengesho y'iminsi 2 Imana irakuraho urupfu. Turayatangira, ariko tuyasoza umwe n'ubundi apfuye. Turapfunyika, turapfunya ku gahungu gafite kiga mu wa mbere segonderi. Karapfa neza, bimbwira umusaza nibwo nyine nuko byagenze. Imana n'ibitashimye abashengesho yacu ntago mbizi, ariko mpamagaye abantu gushyingura nyine. Abana twayibeshe bavuze induru, bararira cyane. Turapfunyura tugira ngo tubabeshye yuko bahumeka, babanze bajye kurya. Nari nabwiye umuntu haruguru, ndayimwereka ati mwana yapfuye, ajya kuntekerera abana tubashe gushyingura abana bariye, bitwe gushyingura bashonje. Nka saa 9 z'ijoro twamupfunyitse, saa 4 mu mashuka, adaheruka kurya no kunywa. Niyo abatarapfuye shuka yari kumwiyicira. Birarangira rero
abana bavugije induru, uwo mukobwa mukuru ararira cyane avuga ati Yesu we, Bowazi wacu yapfuye, uri hehe Yesu we, tunagumye mbere amaye dusenge. Nuko ndavuga nti ngaho reka dusenge, dono tupfunyuye ngo mwereke, kuko nanjye najyaga mbona umuntu yapfuye ndi mwana nkabona arahumeka, ubwo babeshya ko ahumeka bakajya kurya. Noneho nzamuye gutya nanga kubereka mu maso ko yari yabaye igitare, mpita mbereka mbese Imana nta kintu itadukoreye ahangaha. Mpita nzamura gutya nkuraho agashati kugira ngo mbereke mu nda nibabona umubiri be kumenya ko umwana yapfuye, kuko mu maso yari yabaye igitare nyine, kandi abana batinya ishusho y'umupfu. Birangiye rero turasenga kuko kuwo mwana yari abisabye, nari maze guhamagara amasengero cy'imbaza hano umuntu mukuru. Hanyuma ngiye kubona mbona hari akantu kari kugira gutya, mbese Imana igizura bapfuye. Nubwo wabona ikigerazo kimeze gute nta Imana itagukura. Noneho mweretse gutya mbona akantu karimo guhumeka gahumeka, ndavuga ni ngaho ntago mureba ko umwana ahumeka, ariko ngira ubwoba ndibaza uyu mwana ko yapfuye, ko napfunya abapfu benshi niki gihumekera mu nda ye. Igihe kiragera shangazi wanjye nawe barinjira ati vara ndebere. Noneho mpfunyira wese ndamwereka abana bagiye kurya bemeye ko umwana ahumeka, aravuga aragafata gakunje, nubu yuko arebye ubona amaso yako akiri mu binogore. Iyo umwana ataza kuvuza induru tuba twaramushyinguye. Birangiye rero Imana yacu ntahane, kandi igira inzira nyinshi zirenga 1000. Abo bana nyine baragenda bararya, umukecuru aramfasha, turasenga kakonje, turasenga kugeza ubwo abantu bahageze nk'iki gihe baravuga bati rero ubwo tubona umwana ameze gutya mufate abana mu bajyane kwa muganga. Ubwo undi we ubone wari wapfuye ariko undi agihumeka. Nana mituweli nari mfite, kandi umwaka wari urangiye, abantu bariterateranya nyine baragenda bishyura mituweli, barangiza abana bajyana ku mugoroba. Ndongera mbagarura ari bazima ariko nta ndwara nimwe bababonyemo. Imana rero ikintu mbwira aba bantu, waba urwaye waba ushonje nagira ngo wihangane. Kindi gihe nigeze kurwara ikibyimba mu ruti rw'umugongo, novuga ngo hano twagiye turwara indwara ntazi, mbese ubu abantu nibwo bamaze guhishurirwa wenda ko ari iby'abantu baduteza, ariko igihe sinjya mbishinga hagati cyane kuko nzi ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya, kabaho indwara z'ibyorezo n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Nafashwe ni kibyimba gutya mu ruti rw'umugongo, kikajya kimanuka nyumva nkakorora, kikambabaza, kigera ahangaha mu rwitumiro, kirafunga neza, najya kuri toyi kikajya gisohoka yo gutya, narangiza kugiherero kigasubiramo kimbabaza. Nza kubwira umuntu anjyane kwa muganga, kuko nari naranze kujya kwa muganga, mbwira umusaza ni ntazagusenyera kazanirwa no kwishakira undi mugore rwose, kukuvuza uzabireke uzabyihorere. Twakunze kurwara cyane kugeza ubwo batwitiriye abadayimoni, ariko nshima Imana ko uyu munsi mbona ko hari icyo Imana yakoze, ko twese sigaye mbasha kwifurira, sinabishoboraga, sigaye mbasha gukubura nk'uko ndanabikunda cyane, wenda ndakundaga gukora cyane, nicyo cyatumye ari sitani ndwanya. Aho rero niho nabwiye umumama wari utuye hano yarimutse, angeza kwa muganga, arigarukira asanga abana be, ariko abaganga ikibyimba bakirebye baravuga bati ntago twagishobora. Banjyanye kumbaga inshuro 3 bagitinya abadogita, ariko igihe kigeze niteguye gupfa numva kiri bunyice, numva kiriturikije. Haleluya. Nshima Imana rero ko numvaga bagiye kuzambaga bancuritse, bakazakuramo icyo kibyimba, bakazapfuka n'amabendege, nari kuzasazirirwa magana, ariko kubera ko Yesu yakimennye, kandi rero nuko nkunda no kwipinga, hari ibintu bigeze kumpanuraho ko ntajya igihe cyose numva niteguye ibibi gusa cyane. Nanjye narose umukecuru wanjye niba waje kundwaza, nabanje gutwara abana bato, mfite abakobwa 2, uwo mukuru n'umutoya, nari nanze kubasiga muri uyu muhanda, bari bakiri batoya. Bavuga ati ndasikara abahungu, nakubwiye ko ntinya ubuzima bw'abakobwa cyane. Bavuga ati uyu mukuru naze tujyane n'uyu mutoya. Ubwo twari mu bitaro, nagendera bakarira ikibyimba kimbabaza cyane, kandi nari mperutse gupfushirizayo umusaza wanjye twabanaga wa mukadata, nyine twari tumaranye imyaka 9. Nabwiye ko nazwe na mukadata, igihe cyaje kugera n'umwana we ntibabana neza, araza turibanira kandi tudahuje papa, tumaranye imyaka 9, nafatwa n'uburwayi arapfa, birambabaza cyane. Aho rero mwaka ushize nibwo nendapfushije umusaza wanjye, mu wundi ukurikiyeho mu kwa 12 kwawo ninjye wari uriyomeze nabi. Urumva urupfu numvaga ndwiteguye, nkavuga ati ikishe musaza wanjye cyane, ko numvaga urubavu rumbabaza cyane, buriya nanjye nicyo kigiye kunyica. Muri make rero urwo rubyimba umukecuru niwe warundwaje. Noneho nka 9 njya mwiyere kwambona ngo ndi mu kibuga ngende, kandi sinabashaka kugenda, nari nambaye amaserumu menshi yo kumbagiraho, kandi iyo bakubwiye kukubaga nta kintu urya, urumva n'inzara yari irimo. Noneho nkababara cyane, ariko inzara ntago yari inteye ubwoba nk'icyo kibyimba. Muri make rero nagenda bati turimo kubaga ababyeyi, abandi bati bazakubaga baguhwereje, ariko abadogita bambwira
kiba umudogiteri umwe rero wari muri konji amenye ko batarambaga azaje kunkorera ari je genye n'umuzanya akurikije ukuntu yanseze ahageze asanga kimaze kumeneka ariko asanga nago ndamenya ko ari mbani ko zibitangaza nyibewe ko ari ibintu bimbaye doctor cyamenetse atizana ndeba arareba rumirwa aravuga ati na ya miti yose bayireke nta nakabyimba gasigayemo rwose cyashizemo kiba Imana rero Imana yabashije kumena icyo kibyimba cyari mu ruti rw'umugongo kikamanuka cyari kunyica kuko nari maze kurota ngo ndi mu kibuga ngenda ngo mpura na marayika unzani yindi serumu ngo mugurandire mu iyo nari mfite iyo nza kumenya ko ari Yesu uje kunyiza nari guhita mbwira abantu ko Imana ikoze imirimo n'ibitangaza nabaye nka Petero Yesu amukuye mu nzu y'imbohe ngo yibwira ko arimo kurota nanjye rero nagize ngo ndimo kurota muri make rero Imana irantabara igituritsa ntawo mbazi nkanda gutya cyecu wanjye yaragiye hanze nibagirwa ko hejuru nambaye ubusa nari ndyamye nyine kubera ubushyuhe nari mfite nkenyeye agatenge gusa numvise kimenetse Imana y'ukuguru numva biremeye muri sare yose ntega amaboko ndavuga ngo mushimire Imana ndabyaye nari meze nk'umugore uri kunda bakomera amashyi rimwe umukecuru abaraje afata agatenge njugunya atakubona uzi ko wambaye n'ubusa ni mama yewe byihorere Imana ntabaye irakoze Imana rero yabashije kumena icyo kibyimba ikagenda inzurira abana ikamvugishiza umugabo ejo muri yarabaye kiragi uyu munsi irembo ryacu rikaba ryinjirwa namwe mukaba muhageze n'ukuri nayihereza icyubahiro kuko hari ahantu nageze numva nanjye ubuzima mbayemo buteye isoni numva misemo kuba jyenyine n'abantu bakajya bahamagara kuri telefone ngwino tukubwire nkunda kubana n'abantu nta kibazo nyegerana n'abantu nyine nkagenda nkasanga n'umuntu nyine ushaka ko tuganira nyuma nkazamenya yuko ari uko yashakaga yuko nanjye ngera hanze bundi bagahamagara bati izuba ryavuye byo kujye hanze murakoze rero kandi ndabishimira Imana yuko nababwiye ko igikunda gukorera mu bantu nyine nkajya kubona nkabona abantu bagiye badusura ariko igihe kiragera imyaka ibaye myinshi birahagarara Imana barigenda twitungira gutyo murakoze wow murabyumvisha inshuti bakunze ba Iyobokamana TV ariko twaje mu rugo rwawe ugomba kudusabira umugisha na cameraman naze udusengere udusabira umugisha tugenda amahoro ubutumwa n'abazabwumva buzabakore ku mitima buzabafashe nk'uko ubutumwa bwawe ubuhamya bwawe busanzwe bufasha abantu na niyo mpamvu twaje cameraman nawe naze duhagarare hano twese dusenge zana n'igikapu cyawe ibintu byose tubisengere dusengere n'ibikoresho byacu tugiye gufatana gutya harya wowe witwa nde nitwa Bonani Janvier wowe nkunze kumva ngo Samu wowe ndabizi wowe umwana wanjye wa gatatu wowe ibi nawe arasana bucura bwanjye muranareshya kazareshya nawe nigakura kwatakuze neza katwabaye Imana yo dusenge Mana yo mwijuru Mana igira neza Mana itinda kurakara haleluya Mana itareba nk'abantu turagushimye ayiwe Yesu Kristo haleluya turaguhimbariza y'ukuri mwiza tugushimiye imbabazi zawe zihoraho zaraturinze zituma tudashiraho waratwimanye Mana kandi wimanya abakozi bawe aba bantu bahisemo aka kazi ko kwamamaza ubutumwa bwawe turamusengeye mwami Yesu Kristo turamusengeye Samu turamusengeye Janvier hagarika imbaraga z'abadayimoni zo kubarwanya mu izina rya Yesu Kristo hagarika imyuka mibi yatera irivuga butumwa katika jina la Yesu ibyo kurogoya umurimo wawe bihagarare ibyo kuturogoya natwe ubwacu bihagarare wakoze ko abagejeje hano amahoro tubasabiye umugisha Mana kuko binjiye ahangaha ayiwe uwiteka we reka tubagire umugisha nabo batugirije hundi kandi aho bagenda hose ugendane nabo kandi natwe usigarane natwe Mana kandi iki gihugu cyacu gigomeza kugitunganya wigeze ubwira Yeremiya ubwo bari barahungiye mu gihugu cya Egiputa ngo agenda babwire ngo basabire umugisha uwo murwa kugira ngo nugira amahoro mwami nubwo bari impunzi nabo bayagire urakoze Yesu rero gihugu dukora muri kigira umutekano natwe Mana tuzawugira urakoze nushimwe kandi itorero naryo utugirire neza abanyetorero utugirire neza kugira ngo abatagufite bakwifuze kandi mwami abakubonye tugukomeze urakoze Mana abatarakubona bakumenye kandi abumvise ubuhamya bose abarwayi bakize abashonje bagaburire wigeze uhaza abantu 5,000 kandi sabo ngabo gusa mwami natwe twarakubonye Yesu twarakubonye narakubonye nkura mu mpanuka ndakubona nkizirisazi ndakubona undera ndakura ndakubona unyubakira Yesu nubwo imiyaga yahushye ari kuri Imana ijya igira neza urakoze ko natwe tugihumeka senzere ngiye kubyumvise mbasabira umugisha n'abana banjye n'umutware n'abaturanyi mwami wanjye bibukushaka no kushema twongera go tuzadufitishije imwe mu izina rya Yesu amen nimero nk'umuntu ashaka kukuvugisha kugira ngo umuhumurize wenda ari mu bibazo nimero yakubonaho ni yihe nimero yambonaho
MTN ni 0783 75 3455. Nyine ni nimero y'umutware. Impamvu mbivuze ni kugira ngo batazumva hitabye undi bakagira ikibazo. Yewe ubu ngubu muri iyi minsi nta telefone mfite, ariko iyo ngiyo turayikoresha twese nta kibazo. 0783 75 3455 cyangwa se Tigo 072 8 75 3455.